ubu umugaragu wanjye namutumye agiye kuzana uriya muntu watwaye amafaranga y'umwana w'umukobwa aba ari hano vuba vuba. Reka nkubwire ko twebwe tuba twageze aho bibera, bahita aho bibera kubera ko nyine aho bibera tuba twahageze neza, twahigereye nk'uko mubagire mu nkuru z'ubushize twari twabwiye ko uwo bita Nzovu noneho ari mu kibazo gikomeye cyane ngo cyo gushaka ngo umuntu wo kumwongerera igitsina, ngo cyane ko nyine igitsina cye ngo kitabasha gushimisha abagore neza, ngo kandi ngo abagore n'abakobwa benshi bamukunda. Mwabonye ko ubushize nyine Nzovu yabyivugiraga ati ngewe abagore benshi barankunda n'abakobwa ariko simbasha kubashimisha. Ati none ngiye kujya kwa muganga. Gusa igitangaje kuri uyu munsi nk'uko nyine twabibabwiye natwe twavuze ko tuzakurikirana uko bimeze hose, ubu noneho Nzovu akaba noneho yabashije kwerekeza kwa muganga ngo amufashe nyine kongera igitsina cye ngo kikajya kigira ubushake bukomeye cyane, nyine nubwo yabigize ibanga rikomeye cyane ariko natwe ntitwabasha kwicara, ntaho twabasha kwicara tutamenye neza aho amakuru aherereye. Ariyo mpamvu nyine twavuze ngo aho bibera twe turahagera umunsi ku munsi, nubwo bari ibanga rikomeye ariko twe turahagera. Urabona ndi umugabo ngira gute, nkora ibyo bita akabariro, ariko ngewe icyo nzira urabona mfite igitsina kigufiya. Ufite igitsina kigufiya? Byihorere igitsina kigufiya, ndagerageza nkaryoshya umugore nkaryoshya umukobwa, ariko kambwira iti Nzovu uragerageza ariko ntabwo ugeze handi nanjye nyumva neza. None ubu naje kwa muganga nibura ampa umuti watuma igitsina cyanjye kiba kirekire nibura. None se umuganga uramwizeye ku buryo ibyo bintu yabigukorera? Uyu muganga nanjye namurangiwe n'undi muntu yambwiye ati Nzovu ujye ahantu hari umuganga gutya na gutya arabigukemurira. Nanjye ubu namugezeho nereka mwibarize nimba uwo muti ufite koko. Ndabona rero muganga nawe hano afite ubwoko bwinshi bw'imiti myinshi cyane, ariko iyi miti nanone irarenze. Muganga none se ko mbona se ufite na Bibiliya, kandi cya gitabo Bibiliya nayo ikorana n'iyo miti se? Muganga tubwire wowe. Iyi miti ikorana na Bibiliya kuko mu byo dukora turasenga. Ahanini ntabwo ari ukuvuga ngo turavura gusa, twifashisha n'Imana. Imiti rero mubona yose iravura, cyane cyane kuri uyu mugabo nawe cyangwa ari ikibazo ntekerereje. Icyo kibazo rero hakaba hari umuti ndi bumuhe, kandi byose turabishoboye, uhereye ku bakobwa baba bafite ikibazo cyo kuba ibitsina byabo bitagenze neza, hari imiti tubaha bagakoresha igitsina kikagenda neza. Ku bagabo nako nuko igitsina kikagenda neza, akakorera neza umugenzi we nk'uko bakundanye, ibibazo bikagenda neza. None se muga mu by'ukuri usanzwe ubikora ku buryo wavura umuntu icyo kibazo gakemuka, cyangwa n'ubwa mbere ugiye kugaragaza kuri uyu nguyu? Ntabwo ari ubwa mbere, nsanzwe mbikora ibyo byose, nkabikora ntawe utaza, bose baraza nkabibakorera. None se Nzovu none se mukora imyenda wenda cyangwa ufite ukuntu umuvura bisanzwe? Mfite uko ndamuvura. Utamukuyemo ngo umwerekere igitsina cye? Ubu ngiye kureba ko hari ikintu cyaba kibitera wenda. Hari ibintu bita nk'amasitani n'amadayimoni, noneho rero bigatuma yaba yegereye umukobwa, ubwo ayo mashitani akaba yafata cya gitsina, bigatuma nyine warabikora atishima. Ikindi bigaterwa n'ubundi burwayi bw'umubiri, ubwo nabwo hari ukuntu umusuzuma. Kumbona se yikanga cyane? Humura. Nzovu niko ubu se muga ugiye gukurikizaho ikinonero? Hari umuti ndamuha kugira ngo turebe, ariko hari ibyo ndasigarana, igisubizo nagaruka kugifata ejo. None se muga ubu no kuvuga ngo ubu aratangira kugera mu rugo, atangire gutera akabariro neza ku buryo yakora ibintu amaturu nk'abiri nyine akayakora agashimisha umugore we? Arayakora rwose. Muga rero ndumva ibintu byawe bidasanzwe rwose. Ubu ugiye kumuha umuti rero? Kumuha umuti. Ubu ibyo kumusiga byo mwabirangije? Ibyo kumusiga nabirangije, ngiye kumuha undi muti, araza kuza gukaraba nimugoroba. Undi araza kuwushyira mu mazi. Uwo muti wifuse urashyira mu mazi? Arawukaraba.
hanyuma ndaza arawushyira mu mazi, urashyira mu mazi nyakarabe bayakara umubiri wose no ku gitsina nkarabeho gutya byose. naguha n'undi wo kwisiga. Nzovu urumva se muga nindamuka ngiye nkabona biratunganye igitsina cyanjye kikaba kirekire ku buryo nzaza nibura nkora uduturu tubiri muga nzakwitura ngewe nzaguhinka kandi icyo ugiye gukora nzankurangira n'abakiriya kuko ngenza abantu benshi bafite icyo kibazo cyo kugira ngo bafite ibitsina bitoya bafite ibitsina birebire icyanjye cyamuka kibaye kirekire nzakurangira abakiriya. Noneho aka gati rero uzajya ukavanga n'amavuta ntisige usige ku gitsina ugiye gukora muga ni ukuri kw'Imana ibibazo bizagenda neza. ese muga buriya n'abagore nabo urabavura? N'abagore ndabavura n'abakobwa bose ndabavura ibintu bikagenda neza. ubu uvuga ngo n'abagore nabo bafite icyo gitsina nyine bafite nabo hari abagore ngo bagira igitsina kitameze neza nabo urabavura? Ndabavura rwose ibintu bigatungana. N'aba bandi b'inyatsi bagikora ibintu byabo bidatungana bose mbaha imiti. Mwabyiboneye rero ni wa muganga mubona ko akora ibintu bitangaje cyane kurusha abandi baganga mwagiye mubona cyangwa se mugira ute, aho rwose umuntu ashobora kuza akaba afite ngo igitsina kigorame cyangwa se cyahengamiye cyangwa se kitagira ubushake ku buryo bwari bwose, ariko uyu muganga we nk'uko mwabibonye mwabonye ko ndetse n'igitangaje mwabonye ko akoresha na Bibiliya. Ntabwo ari kuvuga ngo ni ya miti gakondo gusa, ahubwo kuri buri muntu wese ashobora kuba yakoresha ubwoko bwe bw'umuti nyine yifuza kumukoresha. Muganga rero nawe twakomeza kugumana nawe n'ubundi reka nkomeze nkurikire Nzovu ndebe ko nanjye namubaza neza agiye kwisiga imiti ye, n'ubundi nk'uko nari nababwiye nzakomeza gukurikirana Nzovu kugeza igihe nyine nzamenyera ko biriya bintu koko byabikora neza ko imiti ikora. N'ubundi reka nkurikire Nzovu menye aho agiye ndetse mbashe no kujya mbagezaho uko bimeze, kubera ko nyine ibi byose ni by'agaciro kugira ngo uyu muganga tumenye koko ko ibyo akora ari ibintu bya nyabyo, atari by'abaganga babandi birigo bari kubeshya abantu gusa bakashushanya. Ariko mwabonye ko uyu muganga ukurikije ubuhangange n'ubunararibonye afite, mwabonye ko rwose ari umuganga w'igitanga. Reka rero nkomeze nkurikirana Nzovu nzajya mbaha amakuru umunsi ku munsi. Ariko anje uri kwinywera inzoga ninde muntu ugeze hano? Mabya ntabwo ngeze mwaho ngaho. No ndi kukubaza ko ari we nsizamu kunywa inzoga ninde muntu ugeze hano? Ntabwo ngeze mwaho ngaho pe. Ariko anje ubu nari ndi gushakisha hano utamu. Ninde umuntu ugeze hano? Ngo iki? Oya anje murakabije. Mabya ntabwo njyanye pe amafaranga njyanye. Oya yari hawe. oya reka kwihana ntabwo ari byo, sibyo? Iyo umuntu yitwa ko yakwibye hari ukumugeza kuri polisi cyangwa ndakwereka ku bundi buryo dukoresha. Abasabye amafaranga uri kubuha. Oya amafaranga ndakwereka uko tubigenza. Kwihanira ushobora kwihanira ugasanga uramukubise avuye amaraso hibika kujyana, ahubwo ndakwereka ukuntu dukemura amafaranga yawe araboneka. Umunsi rero ushobora gutangira ukagira ngo ni mugufi cyangwa mutoya cyane, nyamara ukarangira ubonye ibitangaza byinshi cyane. Ni muri urwo rwego rero ahubwo aho Nzovu namukurikiye rwose birangiye abitumye asubira neza kuri wa muganga. Ikigaragara bishobora kuba Nzovu nawe ubwe yanyuzwe, kuko nyine ikigaragara uyu muntu wibwa amafaranga nawe agiye kumwereka wa muganga. Bigaragara ko nyine umuganga ashobora kuba n'ubundi atari n'indwara gusa, ahubwo na bya bindi by'abantu baba baribwe cyangwa se barakorewe ibindi bintu byose bibi, uyu muganga ashobora kubakemurira ikibazo cyabo. N'ubundi rero turacyari kumwe na Nzovu tukaba dusubiye kwa muganga. Ese muga none uyu mugore we ko ndi kubona se uhorana abagwayi buri kanya? Mporana abarwayi. None se n'abarwayi? Buriya hari ibyaje kumbaza bindi uyu murwayi. Ariko yarakize ibyo ari byo byose, buriya nicyaje kumbwira kugira ngo turebe ko niba hari ikindi ari bumbaze cy'umuti waba warasigaye, ubwo ndawuhunda wo guhanaho. Aje gufata imiti yasigaye? Niko madame. Wowe ibyawe se bimeze bite wowe ko nari gufata umuti wasigaye? Wari gufata umuti wasigaye? None se wowe wari urwaye ibiki? Intanda myiza yarashize mbese? Zarashize byarakemutse. Ubu se ku buryo ibyo bintu wari kwivuza byakize neza, ku buryo umugabo wawe asigaye abona ibintu bigenda neza? Byarakize bigenda neza. Muga none se uyu nguyu nawe yari afite ikibazo wenda nk'icyo uri uvuye hano?
kandi wowe ni umugore nyine tubwire nta banga ririmo wari ufite ikihe kibazo nari mfite ikibazo cy'amavangingo none ubasigaza nta kibazo ubu ni ukuvuga ngo amavangingo ubu mu buriri nta kibazo rwose umugabo wawe bicamo neza cyane bimeze bite wakwicaye ukavuga ikibazo ufite niko byagenze bite banyibye bakwibye wowe ba wihagurukiwe wigendeye ugiye kwakira abandi ugenda ukoresha ko nakubwiye bakwibye wibwe none se muga aba ngo bamwibye wibwe bagutwaye iki n'iki bampaye amafaranga bagutwaye amafaranga humura none se muga umuntu wibye amafaranga nayo hari ikintu umufasha se hari ikintu umufasha none se ubwo bigenze gute ngo umugarure amafaranga ye kugira ngo ariya mafaranga agaruke rero muko uko ngiye kubikora rero uyu mukobwa ngiye kureba uburyo amafaranga ye agomba kugaruka uwayatwaye agaruke aho ngaho hafite amafaranga haguruka amayare muga none se hagarara hariya none se muga ibyo bintu nta mafaranga ufite ayo mafaranga se nayo ikimuga aya mafaranga humura amafaranga ye mukobwa shyiramo hano none se gushyira amafaranga ko biri kubira se muga yego none se muga ibyo nyine uri gukora ni ibiki bigamije iki tugiye gushika amafaranga bamwibye none se amafaranga bamwije ugashyiramo andi se turayashika none se muga ko biri kubira humura iryo ni ibanga mugiye kubona uburyo ibintu byose bigiye gukorwa ca bugufi none se muga rero muganga ibyawe byanze bifashe inote none se muga ibyo bintu byo gucana nabyo ibi byo gucana rero ni ibintu byiza cyane tugiye gukurura none se muga yego ko biteye ubwoba cyane humura muhumure ubwo se kuri uri kumukurura twamukuruye ubu gutyo uri kumukurura agiye kuza yego twamukuruye rwose muhumure amafaranga wayatwaye arayazana ye mukobwa bira mu mwanya wawe mukobwa wongera wicare hariya gatoya none se muga buriya ibintu ukoze njye nta ndi kubisobanukirwa neza ndakubona ko nagize ubwoba biriya ni ibanga rya muganga ntabwo none se mwaje kwiga akazi ko mwaje kugira ngo murebe munsure ibintu byose bigende neza ndabona nzovu yagize ubwoba cyane uwo muntu uzanye hano none birakomeza kwaka kugeza ryari uriya muriro rero ubona harimo ubutumwa bwanjye bw'umugaragu wanjye ugiye kuzana uriya muntu wibye wamubonye se umuntu wibye uriya amajije kuboneka ubu wamubonye wowe cyane ruriya rurimi urimo kubona hariya rurimo ruramukurura rurimo ruragenda rumuzengurutsa aza akataza ubu umugaragu wanjye namutumye agiye kuzana uriya muntu watwaye amafaranga y'umwana w'umukobwa aba ari hano vuba ubu wamumutumye yego ari kuza ari mu nzira za ari mu nzira za rwose none se mugabo uri kumubona ari kuza agiye kuza ari mu nzira ari hafi yaje rwose ari hafi ubu uri kumubona ari kuza ari hafi arimo yaje rwose ubu n'uyu nguyu se ndi kubona aje muga yewe ko nyinjiriye mu kazi wowe uzanywe n'iki hano utavuga bite vuga uraturuka hehe none se muga ibi ngibi yewe kutavuga wabaye nk'ikiragi vuga
nase muga birarangira gute ko umuntu atashaka kuvuga nase muga iyo miti se nase ko natangiye gukora se atangiye gukuramo reka turebe icyo ubutumwa buzanye reka turebe icyo ubutumwa buzanye nase muga ko mbona se atangiye gukora imyenda biragenda bite muga yego nase muga ko imyenda biragenda bite amaherezo nase muga ko ugiye gukora muri imyenda muga yewe muko nase muga ko imyenda yose biragenda bite nta kintu wakosheje nta kintu wakosheje muga yewe muga ko umuntu wabone se arapfuye yewe humura niko ye muko ayo mafaranga ntabwo ari yandi yatwaye yewe muko muga amafaranga se yabonye amafaranga y'abarurebe ko atari nase muga ko ndikubona umuntu se muga nubwo amafaranga abonetse ariko arapfuye humura muga ngenda bafite ubwoba cyane rwose ndikubona umuntu muga ngenda agiye rwose ndikubona umuntu wawe ndapfiriye ahangaha pe muga niba ari ibyo bimuvura muga ko umuntu se ndikubona apfuye oya humura biragenda bite none horera amaherezo muga kuko amfiriye mu maboko koko muga humure agiye gutsimbuka araza muhumure none se nta nubwo kunyeganyega muga none se ko mugiye umuntu arapfuye Yesu we tugende ariko nawe tugende sindikubona se atangiye guhaguruka humura muga yazanze humura muga rwose ngende kubona ibintu ukora rero biteye ubwoba cyane muhumure umuntu ntacyaraba yazanywe icyo nari namutumye nicyo kimuzanye aje yahamutse ariko muri aka kanya arakira muhumure noneho aratubwira mu kanya gatoya aratuganiriza ambara vavu muga bya bintu muhanze bikora pe cyane none se tukubwira ngo hari imbaraga zo kugaruza ibyibwe tukakubwira ngo hari icyo dutuma mu mahanga nibyo batubwiraga abantu bose bafite uburwayi butandukanye bose urabavura muri rusange abantu bose bafite uburwayi ndabavura cyane hari abo kwa muganga banyoherereza nanjye nkagira abo mboherereza mbonye birimo kugendana no kwa muganga utanga transfert se rwose nabo barazitanga bati aha hantu mujye mu Kinyarwanda ubwo iyo babanyoherereje rero nkareba uburwayi bwabo icyo gihe haba hari imiti ndabavura byose ibintu bigatungana none se muga wenda tuvuge abantu bo hanze batakwegereye bataje kwivuza hano nyirizina nabo ushobora kubavura ukoresha ubuhe buryo se buryo dukoresha hari ubuhanga bukomeye bwimbitse ubwo buhanga dukoresha rero dufite icyogajuru dukoresha kigenda mu muyaga cyane bakaba batwoherereje ifoto noneho ya foto niyo icyogajuru kigenda gikurikije gishyiriye wa muntu umuti kubwo tuba twagendanye na ya foto none se utaretse uburwayi busanzwe wenda hari ibindi bintu waba ukora cyangwa se abandi bantu bafite ibibazo bisanzwe nk'abantu bo kwibwa inyatsi nabyo byose mujya mubikora cyane cyane rwose turabigaruza ni ubuhanga bw'imiti ya gakondo yacu ya kera kamezamiryango ibyo turabigaruza ubwo umuntu bibye ibintu ushobora kubigaruza cyane amafaranga n'ibyuma bihanitse n'imodoka bayibye mpaka uwayibye aho bayikuye bayijyana hari icyo tuhakorera noneho ya modoka wayitwaye akazayigarura
reka nongere ngushimire wowe wabashije gukurikirana ikiganiro cyose ukaba ukigije ku musozo kuva twatangiranye n'ubundi iyi nkuru cyangwa se iki kiganiro n'ubundi turakomeza tubakurikiranire tuzamenye neza uko uyu muganga ibintu byose bigenda neza, ariko ubuhamya bwa mbere mwabwiboneye utaretse ubwanzovu gusa, ahubwo mubiboneye neza ukuntu nyine umuntu bibye amafaranga ye ibihumbi 100 byose, umuntu yaje ndetse bakaba banamugaruje, ndetse igitangaje nuko muganga ngo adaca n'amafaranga ahubwo bamushimira. Ikindi nomero z'uwazibonye nyine ukeneye kumuvugisha ku kibazo cyose waba ufite wahamagara kuri 0 urasanga muri screen ukamuvugisha ikibazo cyose wifuza kumubaza. N'ubundi reka ngushimire, ciao ciao, ni ibiganiro byacu nakagaruka.